Element, aho bigeze ngiye kukurega muri RIB, ngiye kukurega muri RIB. Ndaguhamagara ntunyitaba, ndakwandikira ntunsubiza. Imyaka ibaye 3 nkwishyuye amafaranga yanjye ngo nkorere indirimbo, wanze kuyikora, wanze no kunsubiza amafaranga. Impamvu mfashe ino video, ubundi ntabwo byari ngombwa ko mfata ino video ngo nyishyire kuri social media, kuko narakwandikiye kenshi, ni ukugira ngo nubibona uze kuza kunsubiza amafaranga yanjye bitarenze icyumweru. Nibirenga icyumweru ndajya kugutangira ikirego muri RIB. Amafaranga yanjye warayakiriye, ibyo twavuganye wanze kubikora. Imyaka 3 yose ishize nkwandikira, nguhamagara, twahurira ahantu ukambwira ngo nzaze kuri studio, naza bakambwira yuko udahari. Iyo ntabwo ari business ndi gukora. Nakwishyuye amafaranga kugira ngo nkorere indirimbo ingirire umumaro, nyicuruze. Imyaka ibaye 3, irumva iyo ndirimbo itamaze guhomba? Nakoze izindi ndirimbo nyinshi. Ubu icyo nkeneye ko unsubiza amafaranga yanjye. Nubona ino video wihangane wowe kabyarawe, nimero yanjye noherejeho amafaranga wongere uyasubizeho, uyansubiza amafaranga yanjye. Nimba projet yawe waranze kuyimpa, imyaka 3 ni myinshi ubitse projet y'umuntu kandi yarakwishyuye amafaranga yose. Murakoze cyane.